perezida wa repubulika yitwa Scovia Mutesi, ni umwanditsi w'ikinyamakuru mama urwa Gasabo. I see you every day on the media, social media. On the social media, yeah. Yeah. Thank you, Excellency. Amazina yitwa Nishimwe Naomi, and I'm one of the content creators here in Rwanda. I think I have also seen you many times. Yes, I'm so happy to be sitting right in front of you and next to the First Lady. My question... Murakoze, nitwa Kwizera Josue, nkaba ndi umunyeshuri muri UR, ariko nanone nkaba nkoresha social media ku izina rya Byuka Vuba cyasohora cyaryamye. Mu kiganiro cyabahuje n'abanyamakuru muri... Byuka Vuba, I think... cyangwa uracyaryamye? Yego. I think I've seen it. They have followed that. Thank you, yes. Mr. President. Ni wowe rero. Yego. Ni 23. Banza no ku... ku... ifoto yawe iri ku... ntuzi ukoresha, ntabwo ari iyawe rwose. Yego. Hariho undi muntu. Yego, nyakubahwa Perezida. Nibyo? Yego. Oh, then I have followed. Okay. Thank you. Wa Repubulika yitwa Scovia Mutesi, ni umwanditsi w'ikinyamakuru mama urwa Gasabo. I see you every day on the media, social media. On the social media, yeah. Yeah. Murakoze. Ikibazo cyanjye nashakaga kubaza, usobanuye byinshi bigaragara inzira yari ikomeye, ariko nagize ikibazo nifuza kubaza. Ese musobanura mute impamvu mwari mufite ikomeye yumvaga ko mushobora gutsinda ubutegetsi bwa Habyarimana bwari bufite ingabo zikomeye ndetse bashyigikiwe n'amahanga mu by'ukuri yumvikanaga nk'akomeye? Nyuma yaho uyu mukanya tugeze aha General Kabarebe yadusobanuriye uko mwageraga mu mutaru, uko mwasanze bimeze, ko byasaga nk'ibiteye ubwoba, impamvu ikomeye mwagize mukumva ko muri butsinda uru rugamba kugeza uyu munsi nyuma y'imyaka 30 mwicayeho. Ndabashimiye. Ndakubwiza ukuri, ntabwo ari science ngo muri science nararebaga nkasanga turi butsinde, cyangwa ntabwo ari it's not anything, ntabwo nta kintu cyari gihari cya twemezaga ko turi butsinde kirenze umutima wacu kuvuga ngo natsinda ntatsinda ngomba kurwanira ukuri kwanjye. Nicyo umuntu yashingiyeho, ibisigaye bikubakira aho ngaho. Ntabwo rero ntawari ufite icyizere ngo ibintu bigomba kugenda bityo, kuko na bimwe uko abantu babitekerezaga cyangwa babyifuzaga bigomba kugenda siko byagenze. Kuri bimwe hirya no hino, ariko ibyo mvuga byo kuvuga ngo twari ahantu uvuga uti bya bintu natangiriyeho kugira ngo nayivuze mu Cyongereza mvuga mu Kinyarwanda, aho uvuga uti ariko aho ndi ibindi imbere ngomba guhangana nabyo. Mfite uburyo bungana iki kugira ngo nkore kimwe cyangwa nkore ikindi? Ariko ukaba ufite ibintu bibiri gusa, kuvuga ngo either ndabihunga nigendere nkiza amagara yanjye, kuko hari ababikoze barahunga barigendera babivamo
no barakiruka ntibaragaruka ibyo babikora ikindi ni ukuvuga ngo oya ntabwo ndi bugenze ibyo narwaniraga n'ubundi ni ukuri kwanjye ngomba kubikomeza ni nabizera mbizire ni ibintu bibiri rero yezu urahunga cyangwa urasigara uhangane n'ikibazo ibi byo guhangana n'ikibazo byari mu bantu benshi nicyo cyiza cyabyo byari mu banyarwanda benshi ntabwo bari bake abahunze ngira ngo nibo bake kurusha basigaye bahanganye n'ibibazo muri uko guhangana rero n'ibibazo nyine ugomba gukoresha rero ubwenge noneho gukoresha ubwenge ese uhangana n'ibibazo ute guhitamo inzira uhangana nabyo nayo noneho niho hazira gukoresha umutima n'ubwenge bikaguha icyo gukora bitewe n'icyo ufite n'icyo uzi ku mwanzi n'uburyo bwo gukoresha kugira ngo utsinde ari urugamba rumwe hano cyangwa ahandi cyangwa utsinde urugamba runini rwo kurangiza ikibazo cyose nta kindi cyizere nta kintu cyari gihari cy'umuntu uwo ari we wese yewe n'abatsinzwe ubanza batari bazi ko bazatsindwa babaga bazi ko ni leta bafite ibyangombwa byose bumvaga bari aho twebwe bitaga inyenzi bazatunyura hejuru gusa bakagenda natwe kubera aho twavaga n'uko twari tumeze n'ubushobozi butari buhagije twari dufite usibye uwo mutima wo gukora ibyo ushaka gukora warabikoraga ariko ntabwo nta garanti nta kintu cyakwemezaga ngo ibyo urwanira uzabigeraho ariko wagomba kurwana nyine we kuko nicyo wahisemo kandi niyo inzira yari iri imbere yawe warebaga wakoresha gusa ntazagira ukubeshya ngo ibyo twita insinzi ngo barayirebaga barayirwaniye bayigeraho ariko kuba warayirebaga iza ibyo bizavugwa n'utari uhari Maybe a question from the front. Naomi. Thank you, Your Excellency. Naomi, and I'm one of the content creators here in Rwanda. I think I've also seen you many times. Yes, I'm so happy to be sitting right in front of you and next to the First Lady. My question is, watubwiye tuzabimbwa ubwo tuzabinari and some of us here are making a living through social media ni gute twabinare mu gihe twamenye gusa amahoro n'iterambere mu gihugu cyacu what are the steps thank you good first of all it is to know the story nibyo wasanze ari byiza muracyari bato nyine bimwe mugenda mubyumva ariko mukwiriye kubyumva mukwiriye no kubimenya mukamenya ngo ibi byiza ntabwo ari uku byari bimeze imyaka 30 ishize then the question is byagenze gute dufite ibi byiza immediately also what kicks in iki kiza noneho umutwe wawe ni ukuvuga ngo ariko ko dufite aya mateka asa atya kandi tukaba dufite ibi byiza bimeze gutya ariya mateka mabi yazagaruka so noneho igikorwa byiza ufite kubirinda gute rero hari uburyo bwinshi kubirinda even by shaping the opinion facts evidence and explanation
ntakuba ngo ikintu ni cyiza umbaje uti ni kuki ari cyiza nacyo nabikubwira I'll give you evidence, I'll give you a fact. I'll give you why I believe which Chiruni is. So, move your Mukararoni Nahunga. No more opinion, Harim Harin Hamber. Now you are with the moons, you wake up ready for a fight of some kind. Right? Yes. No, Fuganabi, near Wabutavus Yugunabi, no Fuganabi in Turahangan. The Kubazimam Fuganabi can't do genu. Izindi ntambara zibaho ni izisanzwe iz'amasasu noneho zirimo no kubura ubuzima ibyo nabyo ntawe ubihejwemo ibyo urabyo hari ababyitabira baka so nibyo rero cya mbere ariko byose bihera ku mutima wawe n'ubwenge bwawe n'ukuntu utekereza precisely nka bya muzabimbwa muzabintari ni ukuvuga ngo kubimbwa ni ukubaho utagira opinion utagira umuntu yagutuka uti ya musore akaba ari we apologizing no should be done to apologize not so kuba intari uvuga ariyari ni uguhangana n'ikibazo cyaba icyawe ku giti cyawe cyaba icy'umuryango wawe cyaba icy'igihugu bakigira icyawe you want to nibura gutanga umusanzu mu kuyikemura wakoze cyane murakoze nitwa Kwizera Josue nkaba ndi umunyeshuri muri UR ariko nanone nkaba nkoresha social media ku izina rya Byuka Vuba cyasohora cyaryamye mu kiganiro cyabahuje n'abanyamakuru muri Byuka Vuba I think cyangwa uracyaryamye yego I think I've seen it they have followed it thank you Mr. President ni wowe rero yego abanza no ku 23 abanza no ku ifoto yawe iri ku ntuzi ukoresha ntabwo ari yawe rwawe yego hariho undi muntu yego nyakubahwa perezida nibyo yego then I have followed thank you umunyamakuru wa TV1 tegura igihe twaba duteye bitewe n'amagambo ari guturuka hanze aho uravuga ko ashaka kuzatera u Rwanda nyakubahwa chairman mwamusubije mubwira ko dukwiriye kuryama tugasinzira tukongera tugasinzira nta kibazo dufite mu kumusubije twebwe twaragiye byararangiye iyo kuvuga gutyo ngo uryame usinzire ni ukutabiha umwanya urenze uwo bikwiye ariko naho ubundi uko igihugu cyacu gikora ari abakirinda ku buryo bw'umwuga bw'umwihariko umutekano warwo birakora kandi ntabwo ari aba bantu bambaye iriya myenda gusa ijyanye n'umurimo bakora buriya ibikorwa bishingira no mu baturage bakorana n'abaturage hose
kuburyo noneho no mu buryo bundi ari ubw'ibiza ari ubw'icyabaye aha ari impanuka yabaye aha hari uburyo hari ubugezweho ari ubusanzwe ari wa mutima navugaga abagomba kubimenya ako kanya barabimenya kabazi ngo habaye impanuka habaye iki ni mutabare ni mugire muti urumva rero ko bitasigara inyuma no mu buryo noneho bwo guhangana n'abaturuka hanze bashaka kuhungabanya umutekano wacu abantu ni ukuryama ariko kandi nyine musigaye mufite na za telefoni rero hazaho ka alamu kakubwira ngo hari uburyo bwinshi butandukanye abantu bagomba kubimenya noneho hari n'ubundi buryo bugomba gutegura abo ngabo bagomba kugira icyo bakora bashoboye aho ariho hose ariko de meseji iriya muryame musinzire wazi guhumuriza abantu but at the same time bivuze ngo niyo buharimo noneho hari uwavuze iby'intare n'iki intare mwari mwayibona ariko uzayirebe uhora usanga isa n'isinziriye ariko burya ntisinziriye niyo ukandagiye gusa ikumva irabyuka ariko ikindi gihe iba isinziriye kuruhuka kuryama rero mugasinzira nibyo n'ubundi mukwiriye kugira ihumure mukaryama mugasinzira ariko muri mwe iyo akantu gakomye urakanguka sibyo naho ibi bindi rero byasakuza biriya rwose nabo kandi barabizi ni ukuvuga gusa ngo bashaka kujya mu makuru mugasubizanya baratukana bagashaka ko basubiza nawe ukandura nkabo urabihorera ariko iyo yarenze umurongo barabizi ikibabaho urakoze cyane thank you very much your excellency for the inspiring words. I believe that this place and the tour that we did was very inspirational for us. Mm-hmm. Maybe we will not fight the same kind of fights that you did. Information online and using social media for the right reasons. So okay. Thank you very much, Your Excellency, and good luck on the campaign today. Thank you. Actually, you are lucky. You have the information fight available for you, and but you can even join the other ones. So for you, you have. For me, it was only one option. That was just the information one I didn't have. But for you, you are lucky. But just know that the possibilities are limitless. That's the most important thing. And this is your country, it is yourselves, there shouldn't be anything that should deprive you what you want to have or want to be or want to, just, it starts within, from within you. Just don't accept nonsense. Yes. You will not. Yes. All right. Thank you very much. Thank you. Your Excellency. Yeah.